Hi guys, nisere ko mumeze neza aho muri hose. Niba uri mushyashya hano ngendwa cyusa Edu. Guys, we mushyashya tugaye ikasi kuri cyusa Edus. Rero kora subscribe, nurangiza ukore ku kazagera kari ku ruhande kugira ngo tujye tubana kuri cyusa Edus. Ikindi kugira ngo uhoruri update kuri cyusa Edus. Rero ndashimira buri umwe wese ufungura video zanjye buri munsi akareba akama like akamunyunganiza muri comment agasharinga inshuti ze umva wumvemo ko mushimiye kandi Imana yamwishyura ikomere umugisha. Guys, rero hano kuri cyusa Educe twigiraho ibintu bitandukanye, twigiraho fashion, twigiraho uko wakambara imyenda nyine ukarushaho kuberwa, kwakambara imiterere yawe, ikindi twigiraho ubuzima, ese ni gute twabaho mu buzima bwiza kandi buzira umuze, ikindi twigiraho siporo, kugabanya ibiro, kongera ibiro, umva hari na groupe yo kugabanya ibiro ihari, nimba ubishaka kuyijyamo unyandikire muri kuri izo nimero ziri hasi. Ikindi twigiraho ubwiza, ese ni iki wakisiga mu maso ukarushaho kuba mwiza, ni iki wakorera uruhu rwawe ukarushaho kugira uruhu rwiza kandi rukwere. Guys, twigiraho ibintu bigiye bitandukanye, ndabizi kutazakura ijisho ryawe kuri cyusa Educe kuko ibyo twigiraho ari ingirakamaro kandi tubikoresha mu buzima bwacu bwa buri munsi. Rero ndabashimiye, ni ukuri mureke dutangire video y'uyu munsi. Tumaze iminsi tuvuga ku bintu by'ubwiza, tuvuga ku mascrab, tuvuga ku mavuta, tuvuga ku bintu bya gukiza inkovu, ariko uyu munsi nagarukanye n'iki? Nagarukanye scrub, kuko nari narababwiye iki, nababwiye hari video nabakoreye ivuga ku mascrab wasiga uruhu rwa oil, wa scrubbing ufite uruhu rwa oil skin, ufite uruhu rwa dry skin, ufite uruhu rwa nomo. Rero nagiye usubire, nimba utarabonye utwo tu screenshot nagiye nshyiramo ama scrub menshi ya cocombre, ya igikakarubamba, ya coffee, ibintu nk'ibyo ngibyo. Noneho icyo gihe twahereye kuri scrub twabonaho hafi ya naturelle, ariko niyi yanditseho naturelle wayikoresha. Umuntu ufite oil skin rwose iyi scrub ni yawe. Nimba ugira ubunebwe bwo gukora natireri iyingiyi, nabwiye y'isukari n'ubuki, iyi scrub nawe yagufasha. Iyi scrub ni nziza cyane, narayikunze kubera ko ari 2-in-1. 2-in-1 nshatse kuvuga iyi scrub igizwe na kokombre, igizwe n'igikakarubamba. Urumva ko ari byiza, igikakarubamba ni cyiza cyane ku ruhu, kituma ni anti-aging, gituma uruhu rwawe rudasaza, gituma uhora uri fresh, ufite uruhu rwiza cyane. Na kokombure kandi ngira ngo murabizi. Rero niyo mpamvu navuze ati tumaze iminsi dukoresha scrub twikoreye mu rugo, reka noneho dukoreshe ni scrub utazagira ubunebwe bwo gukora, utazagira iki. Iyi scrub ni nziza pe, ntabwo izagutera ubunebwe bwo gukora, ntabwo izagutera ubunebwe bwo kubanga umana yanjye ndakuraho ubuki. Hari igihe ubura ubuki, ariko isukari yose ushobora kutayibura, ariko ubuki ushobora kubura ahantu bugurira. Rero iyi scrub ni nziza, narayikunze pe. Wagenda ahantu nayiguze TDMN mu Bushinwa, nayiguze amafaranga 3,200. Hari iyo scrub nyinshi cyane, hariyo y'indimu, hariyo kofi, ariko njye navuze ati reka ngure 2-in-1 irimo gikakarubamba na kokombure kuko ni byiza cyane. Gikakarubamba ni anti aging. Ubutaha tuzakora, ubutaha nanone nzabereka indi scrub nziza ku muntu ufite uruhu rwa oil skin. Niyo ni nziza pe, imaze iminsi mfasha, namwe murabibona uruhu mfite. Ntabwo ari ukubiyemeraho pe, iyi scrub imaze kumindira ubuzima. Ntabwo navuga ngo ya indi tumaze iminsi dukora uyireke, oya ntabwo wayireka pe, nayo ni nziza, ni nziza. Ariko igihe utabonetse kuyikora ufite iyi scrub wahita uyikoresha. Rero iyi scrub ukuntu ikoresha, nta kintu kirenze, ubanza ugakaraba mu maso n'amazi ashyushye y'akasiyazi, warangiza ukagira ute ukihanagura, warangiza ukaza ugascrubinga. Ntabwo bitwara iminota myinshi, ni hagati y'iminota 5 n'10
ukabona kuyikoresha. Kandi kindi nujya kugura na scrub utagiye kuyigurira TDMIL ikintu zarebaho uzabanza kurebaho uzabanza kureba guys ko ari face scrub yanditseho face and body scrub. Iyi bivuze ko nshobora no kuyikoresha ku mubiri bisanzwe hari n'indi video nzabakorera turi kuyikoresha hano mu kwa turi scrubbing mu kwa kugira ngo hake umva na muntu w'umukobwa nta muntu w'umumama w'umusirimu ugira mu kwa umukara mfashe pe mfashe ndaje nzabafashe nzabereka ibintu bifasha kugira ngo ugire mu kwa hake ni scrub tuzayikoresha. Rero utazagenda ngo ugende ugure scrub yanditseho ngo body scrub. Iyo bari yo body abari yo ku mubiri ntabwo ushaka kuyikoresha mu maso. Iyo mu maso bifite uko umeze ahubwo ikiza wagura face and body scrub nibyo byagufasha. Igihe ushaka gufacing ugusclubbinga face n'igihe ushaka gusclubbinga body ukaba wabikora. Cyangwa ukagura ya face scrub cyangwa ya body ku ruhande. Rero utazibeshya ngo ufate body scrub scrubbing mu maso kuko uruhu rwa hano ku mubiri usanzwe ntabwo ari kimwe n'ubwo mu maso. Rero mu maso haba hari face scrub and body scrub wahitamo iyo ngiyo kugira ngo nayo ijye igufasha gusclubbinga hehe kuri body. Guys, rero ntabwo ushaka gusclubbinga ufite makeup hehe mu maso yawe urabanza ukakarabamo n'amaso y'akazi yaze ukabona gusclubbinga. Rero reka njye koga ndagaruka dusclubbinga. Guys, aho rero nari mvuye gukaraba mu maso gukuraho ya makeup nari mfite kwa mfite inzara rero ngiye gukoresha ako gahiko kugira ngo mbashe gukura scrub yanjye mu gikombe cyayo. Fata iringaniye warangiza ugashyira ku ntoki iyo ubonere buze kugukorera warangiza ukagira ute ugatangira ugascrubbinga. Icyo gihe iyo urimo urascrubbinga ahanini ufata nyine scrubbing ahantu hari inkovu cyane. Reba nk'aho ngaho njyewe ku matama mfiteho udukovu dukeya cyane niho nibanze cyane. Ugascrubbinga umva scrub ni umuti pe ituma wumva n'uruhu rwawe runyerera uruhu rushaje ukagenda ruvaho. Nabyo gushaje nabyo gusaza dufite za scrub scrubbinga no hasi ku kananwa no mugahanga naho ugomba kwa scrubbinga cyane kugira ngo naho hake nyine hase nk'ahandi iminkanyaro yirukane. Aho handi gusclubbinga cyane nuko amafite inkovu rero nawe wakibanda ahantu ufite inkovu kugira ngo ugire ute scrub wahakire inkovu igende. Ikindi mu gahanga ugomba kwa scrubbinga kubera ko naho nyine iminkanyaro biri kwirukana iminkanyaro tuba tujyanwa tuba abana tugire baby face. Guys, urascrubbinga byibuza hagati y'iminota 5 kugeza ku minota hagati y'iminota 3 n'5 ugascrubbinga ku buryo usigara wumva iyo umaje koga uba wumva uruhu rwakeye pe wakeye ukagira kumva ko nyine bimeze neza. Noneho njyewe ndi gusclubbinga tegereza ya minota hagati 3 n'5 ndi gusclubbinga kugira ngo mbone uko nza kujya koga mu maso. Ubwo rero nawe niko wabigenza. Guys, nkwibutsa ko iyi scrub irimo kokombre ikaba irimo n'igikakarubamba kandi rwose igikakarubamba ni umuti pe umuti no mu hejuru y'amaso naho ka scrubbing kwa ko tuba twasize ibimaskara biki umva rero ukuntu umuntu aba ameze uye usohotse mu nzu ukagenda ni ninjoro ugahura n'umuntu umeze gutya akirukanka agira ngo urakagenda. Guys, rero iyi scrub ni nziza nagushishikariza kuyigura uramutse ufite amafaranga uramutse ntayo ufite wakomeza ukikoreshereza
ya scrub y'ubuki n'indimu n'isukari urascrabinga paka umva nyine nawe uruhu rwawe runyerera cyahatari tegeze iminota itanu nibyo nababwiraga ngiye kugira utengiye gutegereza guys hano rero nari mvuye koga maso ya scrub mva ndikumva nkeye ndikumva uruhu rwanjye runyerera ndikumva nagise uruhu rw'abana scrub n'umuti mva nta kindi kintu nkuko nabibabwiye maje gusclabinga wisiga baby oil yaba iya Icona yaba iya Johnson ariko ibyiza ni uko wakoresha Icona kuko nihendutse kurusha iyaki ya Johnson. Johnson igura 2500 Icona igura 3000 kandi byose baby oil icyo bitandukaniyeho nuko ari amarogo amakampani nyine atandukanye ariko baby oil ni zimwe warangiza ukagira ute ukashyira mu maso yawe kugira ngo hamase hahantu wagiye scrubbing nyine kugira ngo hamase umubiri wongere usubirane umubiri wongere umere neza umva iyi baby oil ni umuti kabisa ni umuti urayisiga ugakora akamasaje kugira ngo nyine wumve ugizute ukeye guys muzayikoresha umuntu akoresheje scrub azambwira ukuntu yabyumvishije yarangije gukora scrub uruhu rwa rugenda neza pe rumva runyerera uba wumva rworoshye rero uramutse ugiye scrub wayikora buri munsi ntacyo itwaye ariko ibyiza ni uko wayikora byose gatatu mu cyumweru n'ukuntu kinasizeho tu baby oil ye baby oil nsigaye nisiga guys ni umubiri wose nsigaye nisiga ndabakunda cyane rero na video itaha bye bye.